Mu minsi yashize hari umuntu wagize ingorane, yagize ibibazo, impanuka nyine iraba, kandi impanuka ibaye muzi ko abantu bamwe barapfa abandi bagakomereka ibiki n'ibiki. Noneho tujya gutabara, tujya turahura tuvana abantu mu modoka n'ibiki byose. Noneho umwe aho tumukeneye nkariya akayivugisha ati nta kundi niko bimeze, nta kundi gahunda yagiraho ko impanuka yabaye abantu gusa nyine bataye ubwenge bahamutse n'ibyo byose. Nta kundi niko bimeze. Hano nawe mu by'ukuri nta kibazo yagize. Ese noneho ndagenda ndamwegera ese bize bite? Ati nari nanjye naranze gukizwa, ariko hamwe n'impanuka ndokotse tugiye gukora Imana. Haleluya. Kuko icyemezo ari gufata icyemezo, ariko kukibika umutima biramunanira, akajya abivuga ati niko bimeze. Yidogo yiburanye aribwiye niko bimeze, nta kundi byagenda. Ubwo rero ahangaha tugiye mugiye ati ndarifuye, hano bapfuye nyine abandi bakize amaguru, kandi bikomeye cyane ntazakamunyi. Nanjye tuye mu moto barahaza no kwiruka, nanjye nize byakorera mu iriya modoka Imana irangiza. Amen. Ubwo rero mwibisi gutegura ijambo nzazana hano, nasanze nkwiriye kuko tuganira ku ijambo rya gukorera Imana. Amen. Korera Imana uze gute? Korera Imana ufite uburyo, korera Imana bigishoboka, kuko hari igihe bitazakunda. Korera Imana ugira gute? Ibi rero bihuza n'amagambo badusomeye ari mu butumwa bwanditswe na Yohana igice cya 9 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 7. Ariko cyane cyane ibyo ngiye kuvuga bizingiye ku murongo wa 4, aho Yesu yavuze ngo nkwiriye gukorera uwantumye hakiri ku manywa. Amen. Nkwiriye gukorera uwantumye hakiri ku manywa, ngo bugiye kwira igihe umuntu atabasha kugira atabasha gukora. Amen. Iyo ni inkuru igaragaza, iyo usomye neza inkuru bigaragaza ko umuntu wari wabuze atabona, atuza kuvuga ijambo izina ry'impumyi ngo ntabwo bigezweho. Abantu babuze batabona, iyo tuze ko ari impumyi ngo ntabwo babyishimira, bitewe n'uko ashobora kuba atabona n'amaso, ariko umutima ukaba uvuze gute? Uwafite ubwenge ku buryo abantu benshi batabona ko babaza ubwenge bakora. Hari n'uwo nigeze kubona wigisha muri kaminuza kandi atabona. Ubwo rero barabihimbye banga gutuma ko ari abantu bagize gute? Batabona, ntabwo ari impumyi. Turi kumvikana? Ariko Bibiliya ntabwo tuzayihindura, niko ikimeze, ni panzi impumyi. Ubundi bivuga gutyo mutambaye ko gupfobya abantu bafite ubumuga. Mu muco w'Abisirayeli, umuntu wese afite icyo kibazo cy'ibyo anomali yo kuba atabona cyangwa atavuga, bavuga ko ari ukubera ibyaha, cyane cyane by'umuryango, cyane cyane byakozwe n'ababyeyi be. Noneho bikaza nk'isuko mu buryo bw'igihano, uwo mwana agize gute? Ahanwa, ariko byatewe cyane cyane n'ababyeyi. Yagiye ikibazo cyo kutabona akuze, avuga ati n'ibyaha yakoze byamuteye. Niyo mpamvu rero byatumye abigisha babaza Yesu ngo ari uyu nguyu n'ababyeyi be ninde yakoze ibyaha. Yesu aravuga ngo ari uyu nguyu n'ababyeyi be ntawakoze icyaha, ahubwo kugira ngo imirimo y'Imana, haleluya, kugira ngo umunsi umwe isaha nk'iyi imirimo y'Imana izagaragarire muri nde? Muri. Amen. Ni ukuvuga ngo Imana yarabyemeye, uyu mugambi w'Imana, Imana yari izi ko umunsi umwe hari itangaza kizakoreka binyuze muri we, abantu bakora imbaraga z'Imana, gukora kw'Imana. Amen. Aravuga rero ngo nkwiriye gukora imirimo y'Uwantumye hakiri ku manywa, ngo bugiye kwira. Ubwo ni igihe umuntu atabasha kugira gute? Gukora. Niho nahereye kugira ngo tuganire ku ijambo rivuga ko dukwiriye gukora imirimo
y'Imana cyangwa se umurimo w'Imana tugifite iki uburyo. Amen. Cyangwa se mu yindi mvugo hakiri ku manywa. Mu mwanya muto ufite turaganira ku bintu bine tubivugaho niho. Icya mbere twari bahura uvuga ngo twatumwe n'Imana turi mu kazi. Amen. Turi mu kazi, turi hano turi mu kazi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri turaganira ku bijyanye n'amanywa. Amanywa iyo bavuze amanywa mu biki? Aya manywa Yesu yavugaga aha ngaha ngo gukora umurimo wamutumye yagiye ku manywa. Amanywa ni ayahe? Ese ni nk'uko ubu ngubu tubona hari umucyo, hari izuba. Oya, hari ibindi, ntabwo ari ibingibi by'amanywa byateye umunsi. Oya, kandi manywa. Ese imirimo dukwiye gukora ni iyi? Nayo turayireba. Nubwo rero turibaze ngo ese amanywa yanjye, amanywa yawe uyahagazemo uri kuyakoresha ute? Amen. Uwitwa Rituware ni umuntu uzwi ku isi yose, ariko cyane cyane azwi ku mwigisho ye ndetse n'igitabo yanditse kigendanye n'iki n'ubuzima bufite iki intego. Ni igitabo cyakunzwe cyasomwe n'abantu benshi, nanjye nagisoma. Hari aho avuga rero ngo kubura ubusiguro. Amen. Kubura ubusigiki, kuba uriho uri mu mugambi w'Imana, si impanuka rwose. Ubwo rero kuba uriho atari impanuka, hari impamvu yatumye ujya gute ushyirwa, uremwa, uvuka. Hari impamvu ituma ukiri ku isi. Kuba waraje mu isi mbese uko hari impamvu. Mu yindi mvugo uri mu kazi. Uri mu ki? Mutasubiza. Njyewe n'umwana murabizi nkunda kwigisha abantu babaza bansubiza. Rimwe na rimwe niyo nabipanze nyuzamo ngatanga impano z'ibihembo kuba gusubiza neza kwa buri. Amen. Kuba uriho si impanuka, kuba uriho Imana yarakunze mu isi si impanuka, uri muri misiyo, uri mu kazi. Mbwira mugenzi wawe uti ndi mu kazi. Amen. Kandi utayikwanije. Mubwira uti ndi mu kazi. Uwakohereje rero mu kazi hari icyo yagutumye gukora, n'undi ni uko impano zitandukanye bigendanye na misiyo uwakohereje iza gute yaguhaye. Buriya ntabwo abantu bose bashobora kuririmba. N'uwo kandi baririmba ntabwo abantu bose babasha kugira gute gucuranga. Bikumvikana. N'ubwo bacuranga kandi bose bacuranga, ntabwo bose bacuranga ingoma. Ushaka kumenya byinshi, gitari, senteri byose, ariko hari kimwe usanga betisa. Twemeza bacuranze. Twemeza. Dufite rero impano zitandukanye cyangwa se imirimo dukora izo gute itandukanye. Kubw'ibyo rero nubwo bavuga ngo umuntu cyangwa abantu neza bakabyatura bakavuga ati wowe nguhaye ukwezi kumwe. Amezi angahe? Ukwezi kumwe ngiye guhangana nawe, tuzareba imbwa n'umugabo uretse. Iminsi yawe irabaza. Ari umwana mwiza gute kwivuga. Harimo abigambirira bakwishyura ibikorwa bwihishwa twita ngo ni abazima babi, ariko nawe byatura kuko ati wowe nguhaye iminsi. Ariko n'umwumva uzamuseke cyane. Bibiliya ivuga ngo umunyabyaha agira imigambi yo kugira umukiranutsi nabi. Ngo ariko mu Imana biramuseka cyane. Igira gute? Biramuseka cyane ahubwo izi ko ahubwo iminsi iza gute isohoka. Uwo nyine ufite imigambi yo kugira umukiranutsi nabi. Abo rero bari iminsi bakamubitisha inkuba, tugenda tubabanaho. Siko se tubari uzagenda ubisimbuka, uzagenda ubabanaho, bazajya bagutukurira imva Imana nayizizi sibe. Amen. Amen. Ujya nta gipfa nizisira gusa. For nothing izisika kubera ko ugize kubera ko uri mu kazi. Amen. Amen. Nta uzisiba ukagenda bisimbuka, ukagenda ubabanaho abakubari n'umuntu akubwira ati baba bari
umuhaye imisiri ntabwo turi ibintu by'inkazi bikomereza urumva ubwo ibyo ntibifasheho ntibindeba nubwo nabyumvise ariko ntabwo bihaye agaciro kuko ndacyari mu kazi. Amen. Bikomereze mu gihe ugiye bisimbuka bugacya n'ejo bugacya ariko bugacya ukongera bugacya n'ejo bugacya bucya n'ejo bugacya nubwo intambara zabaye kubera ko uri muri misiyo ntirangira rero waragiye Faisali ukavayo waragiye SERAPHIM ukavayo n'ahandi wabwira indwara zikaze uzarwara ibicurane ati ibicurane se inkorora umuntu agiye Faisali akavayo ariko misiyo niba yarangiye uzi haleluya. Nange mani kongera rero yuko ubu hano mu isi uri mu kazi cyangwa turi mu kazi yeshyemo ntabwo ari imikino twapfuye kuza gusa watwohereje yadushyize mu kazi. Kubw'ibyo rero ukwiriye kugira gute tugakora kandi neza. Amen. Ukwiriye gukora akazi wamutumye hakiri ku manywa. Ubwo rero usobanura akambere avuze ko twatumwe n'Imana turi mu kazi, turi muri misiyo izarangira umunsi umwe watwereje akaduha. Reka ninjye ku cya kabiri bari kwihuta, ninjye ku cya kabiri kivuga amanywa. Iki ndashaka kubwira ko ubundi habaho amanywa y'uburyo bungahe mutasubiza. Tugiye kureba twihuta amanywa y'uburyo bune. Amanywa ya mbere ni ubuzima. Iyo turiho kuba ndiho bucya kuba ndiho bucya bukira ndiho ni amanywa. Tukumvikana kuba umuntu ariho ni amanywa ye. Uko umunsi umwe bizajya uzira tumubure agende uwamwohereje amuhamagare. Ubundi abantu bafite telefoni, afite telefoni ni bande? Afite za telefoni kumurikana kumwe kuzamura kandi Imana yabahaye telefoni si byiza sinirwa mbaza afite ngo smartphone cyangwa ariko hari ikintu telefoni zose zibura yaba isanzwe ntoya sivuga ryazina n'izikomeye za smartphone zose zihurira guhamagara no kugira gute no kwiga zose barazipipa cyangwa bya gute bakazihamagara kuri mara batarabipa mwese barabipi umuntu hari n'abantu bahanga bazi kubipa akakoraho gatoya hari n'ubipa bigasonora gatoya neza yaguta ukajya mura kureba ndi kugereranya imikorere y'Imana n'ibyo bya telefoni. Imana hari ukuntu tubipa igira gute ikakubipa ukagira ngo aragenda agiye rwose nkuko umuntu agutelefone igasona yakutaba. Burya n'uba warwaye ukabona urakize jya umenya ko yari bibi. Hari igihe bibi mwakanya gatoya ukumva wabaye nabi genda wajyanye nabi ukumva ufite amavunane bigahita bishira. Ariko hari igihe bitinda bikamara iminsi 2, 3, icyumweru n'ukwezi hari n'abimara n'umwaka ariko ukamenya gute ugakira. Ntabwo rero Imana izahora ibipa umunsi uzagera gute izasona yegereho utanobo isone utano tindakumva ugira gute witabe siko tuvuga ngo yitabye Imana nyine wabamamaye nyiri wowe wagushyize hano muri misiyo umunsi umwe azajya gute azahamagara ibyo kubipa bireke arekereho ugira gute witabe tuvuge ngo aheza mw'ijuru uzahore bagenzi. Amanywa yawe agize gute ibyo kandi ntabwo bireba umusaza umukecuru
iyo umaze imyaka 30 mirongahe n'abana rero mushake kwe ufite impamvu kuko ntabwo wagishima. Amen. Ubizi rero yuko uri hano uri mu kazi uri muri misiyo ariko umunsi umwe waguhamagaye yazanye gute nta mpaka uzatera ngo uvuge rwose murabyumva ikende bitanga urugero niba yenda umunsi wo kumugenda nazo ngo mugende rwose urabyumva mana ndi kwitegura inama ya conference kandi urabizi disentanda hari ibintu byinshi biri gutegura genda kwita abandi bazajya gute kugira impaka rero kuzana impamvu z'ibishoboye n'ibyo wamara ibyo ntabwo ibyitayeho misiyo yawe irangije gute uragenda kwivugisha muri bita amafaranga ngo kuri banki ngo sinahembwa ibiki n'ibiki impamvu z'uko ntabwo mu madeni menshi genda abantu bazahita gabaye kuko misiyo yawe igize gute irarangiye. Ndashaka kuvugire menya yuko umunsi umwe uzajya gute uzitaba wagoye mu kazi kubw'ibyo rero koresha amanywa yawe neza. Amen. Mu gitondo naturi kuri radiyo Isangano na pasiteri ndi kutikije amuvuga kwegera Imana hemabyumvise ndi kwishije amuvuga kwegera Imana ndabwira avuga muri Zaburi 23:20 ariko kuri iki ikiza kuri iki ni ukwegera Imana. Amen. Kuri iki kiza ni ukwegera Imana ku manywa yawe rero ukiho egera Imana. Amen. Bivuze ngo Uwiteka niwe gize ubuhungiro bwanjye kugira ngo mbone ko namamaza inyama gize gute yakoze ni amanywa yawe egera Imana. Haleluya. Amen. Amanywa ya kabiri ni ubuto bugize gute ubuto bugira gute ubuto burushya ni ubuto bashukana ariko Bibiliya iravuga ngo musore. Haleluya. Ngo musore ngo ishimire iki reka tuyasome Ubwiriza cya 11 umurongo wa 9 haravuga ngo umusore ishimire ubusore bwawe n'umutima wawe ukunezeze mu minsi y'ubuto bwawe kandi ugenda mu nzira umutima wawe ukiza gute ushaka no mu mucyo wo mu maso yawe ariko menya yuko ibyo byose bizatuma Imana igushyira hehe mu rubanza. Twese twari mu modoka ndi kujya yari mvuye Kamonyi umukobwa atuzambya gusa aratuzambya asakuza mu modoka ariko n'umusore kubona basa nk'abana mwe inzoga banasinze noneho ikintu cyambaje abantu twebwe mujye muturika ngo twidagadure twisanzure ngo yeno na Bibiliya ngo kwivuga ngo musore ngo arabivuze ngo musore gushimira umusore ubwo nabone ndayivuga aramyani sarara atanga reference kugera bagani ariko shaka hari amagambo utari kongeraho yuko handitse ngo umenye ibyo byose bizakujyana mu mazi. Ese yicara yongeye gusakuriza wowe urubanza ruzarutsindiwe ahita akavuga ati birakaza. Amen. Mujye mutinyuka muhamya Imana umuntu akuyanga abantu yigize agaragare arebeshere Bibiliya cyangwa Bibiliya buriya kugira yitwaza kuvuga ibintu mo agace murongo akavugamo agace kera twiga kuri segonderi mbere ya jenoside mbere ntambara kwangije segonderi mu cyenda na kabiri hari imirongo ivuga ngo ntukagire ngo ntukakagire umuntu ngo mugenzi yawe ikintu gusa kandi ugifite uruhande rwawe. Bibiliya rero kugira ngo bayikoreka ku irari ryabo Bibiliya buriya akazi no kwitorera bisobanura. Ndi kwivugira ko kuri umusore uko ugomba kwishimira ubusore bwawe ni byiza ariko hepfo hari umurongo uzuza amagambo uvuga ngo cya 12 umurongo wa mbere ni amagambo yuzuza urebye asa naho akurikirana handitse ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'iki y'ubusore bwawe ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi itajya gute itaraza
n'imyaka itaragera ubwo uzaba uvuga uti singize gute sinejejwe nabyo. Urumva kubona amagambo yuzuzanya. N'uwo wishimira ubusore bwawe ariko kugira gute wibuke umuremyi wawe, bitume mu busore bwawe witwara neza, ukora imirimo yo kubaha Imana, ushaka kwegera Imana. Amen. Kuko iminsi bizagera kabera kandi bakagera mu kanya k'ubusaze. Nakwenda nshatse kandi nakavuga ka gatatu k'ubusaze. Iki turi kumwe, hari iminsi y'ubusore isanzwe nayo ari amanywa. Ukwiye gukoresha amanywa yawe neza ukiri muto, ugakorera Imana ufite imbaraga ku bintu byinshi kandi byiza ukiri muto. Kuko umunsi umwe uzira ariko atari ko wapfuye, ariko wagize gute washaje. N'ubusaze nabwo ni ubwire. Haleluya. N'ubusaze nabwo ni iki? Ni ubwire bwa gatatu. Ubu ngubu wanegetse byo muri siporo, ko nawe iby'imitsi bahanga byo gukora siporo. Hari ukuntu rero wanuye ngenda nkamuka genda kamuca gake ikindi ndagisaza, nakumva naniwe nkagera nshimura, nkabona nk'akana karaje ntabwo gabigendesha akabona kamwe tugenda muze hakisumna najya nkara ku rugi nko wagagenza gakeya kagikomeza ukajya kare kumbera kubasha. Avuga nti ibi nabyo sigize gute sinejejwe nabyo sikoze birabuze ngo iminsi bizagera ngo ujye uvuga uti sigize gute sinejejwe nabyo biramubaje. Babajwe n'ubwo aho yaragiye isaha imwe magenda amasaha gusa yanejeje. Ubwo nyine ubwo bwarije nubwo hataraza kubibwire bwo gupfa, ariko no gusaze nabwo n'ubwire. Amen. Ugende unezeza umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe. Iminsi bizagera ujye uvuga uti sigize gute sinejejwe nabyo. Herutse guhagarika muri umucuranzi amezi 3, ariko ubu yarakabije. Ubundi si umuntu wari kwigisha, si umuntu ucuranga agiye y'ucuranga ngo uri kunderaje ndegereye ibyuma urekera. Ariko hari abandi bakunda ko aba yigisha akagenda bakaba kwisenta bawe ukaba kwisenta asimbuka agira gutya bakaba kwisenta zeri kone nk'ibi nyine byasumye magiya. Kone nyine muri style yo kwigisha si mu cyurubanza, style yo kwigisha nta sitigaho. Ariko gihe bashaka ko bari kwigisha nk'umutekano bityo bidesha mu. Amen. Kandi niba no gucuranga no kuririmba mu cyo bigize gute iringani. Ariko umuntu w'umusore avuga ati mushyiremo volume amatwi yabo atafite ikibazo, ntabwo ntakibabwiye kuko nta basore abo twarashaje cyangwa turakuze sasa cyane nk'abana mu rugo wahitase muze isi bizashati muze tutajya muri salo ibi bizagaragara. Ubwo birasha. Ariko hari abandi baje bashaka umuziki usakuza, ariko abasaza bakeneye kabone bakagize gute bashe no muri bintu bari sinejejwe nabyo ubwire. Haleluya. Nguko hama bashaka bigunya kuvuga ari no kwiga. Hakaba rero n'ubundi bwire iyo umutekano ari mu kintu. Umutekano ari mu ki. Iyo amahoro yabuze nabo babwishe. Twemeze abana nko mu 9 kare mu byari bimeze. Umuntu kutaka kwa bahigwa yaragenda gatatu kabona baguye. Iyo se nibwo bwishe. Mashime ko umutekano. Iyo musenge igihugu mu gisebe umutekano. Gisebe n'amahoro. Ni kiza cyane amahoro nimeze. Ngo twima amahoro mutamana Yesu. Amen. Amen. Ubwo rero nabyo y'umutekano ari muke n'ubwire. Iyo hariho icyorezo ubwire intanga muskagiye mu rugo iba kubera covid yenendi za Kigali intanga banzari bitabikabije aho mwegere kaburimbo baza namwe mwasohoye igihugu cye. Ariko muri Kigali warasohokaga batiye ubujyaye yenda ko giye muhamurege nabara tujye kugenda giye mu kazi cyose bigatuma henda nataravuga haha gishakanye.
ariko bwari bwije mu gihe cya covid. Amen. Ubwire bwa nyuma ni kuzamuka kw'itorero. Kuba itorero rikiri mu isi nabyo ni iki? Nabyo ni iki? Kubudasubiza. Kuba itorero rikiri mu isi nabyo ni amanywa. Uwikakaza niyikakaze. Mudasubiza. Ntabwo munsi y'indirimbo. Abahise ni bande? Yeka tujyane. Uwikakaza niyikakaze nuko itorero rikiri mu isi inyanga kumva nizikomereze nuko itorero rikiri mu isi. Twararirimbye. Urakoze cyane. Urakoze. Twararirimbye cyane ndacyavuga muri korali. Ako sudari ngo bihibyo la confiance. Ubu kwicara no zose nyine no kwicara nyine mukayirinda no kurikira nkanezero avuga ni nange cyararirimbye mu gihe cyane. Amen. Rero itorero rikiri mu isi nabyo ni amanywa umunsi umwe busira. Itorero rijya gute? Rikeye. Kandi ku itorero rikiri mu isi ngo umwuka wera agize gute? Akirisigasiye, akiri kiyarire ryitaho. Umunsi umwe rero itorero rigiye antikristo atangiye gukora ku mugaragaro. Wigituma antikristo akora ku mugaragaro nuko itorero rikiri mu isi n'umwuka wera akamwimira gukora kwimisanzure ku mugaragaro. Ariko umunsi umwe itorero muzajya gute? Risagera mu kanya nta babuhungi. Umugabo yari kumwe n'umugore mu buriri, umwe agende undi gute? Ndasigara. Amen. Bizaba ari ibibazo kuri bamwe, bizaba ari iki? Ubwire buzabwishe. Mwibaze namwe abatunze imodoka hano ni bande? Abatunze moto? Abatunze moto ndabona babiri. Imana ishimwe cyane ko ayo batunze. Nibura abagenze imodoka ni bande? N'abagenzi kuri moto twese muzamuke hamwe. Abagenzi mu modoka, abagenzi kuri moto twese muzamuke. Tubona ni hafi ya mwese. Imana ishimwe cyane. Mwe murabasirimu nawe. Murabasirimu kabisa. Ni ukuvuga ngo mwibaze kuri kibanda hariya hepfo imodoka y'umuruka. Itorero rikabaragiye. Shoferi akagenda. Tukumvikana? Shoferi agize gute? Ntabwo Imana izita ngo shoferi imumba aratwaye imodoka ibanze kugenda. Imodoka zigenda muri zo. Mwibaze ukuntu bizagenda. Itorero riragiye, shoferi agize gute? Aragiye, abagenzi bamwe barajyanye abandi barasigaye. Cyangwa mwibaze moto, uri kuri moto, uri ku muruka hariya, cyangwa se igare. Utwaye igare akaba aragiye, wari unyuze gute? Bizaba umwijima ubona. Mwifuze rero, mwishingire, mushakishe, mukorere kuzagenda. Yesu ahamagaye itorero mukagenda kumuzamuko wa mbere mukazamukana n'itorero nyine bwa mbere. Amen. Yesu nazo gutwara itorero menshi byose kuzajya gute? Gusajyana nabo. Naho ubundi abantu bandi bizaba ari amanywa. Ibisabo bitinzaho kugira ngo mbwire ko amanywa arahari ariko biza kurangira bize gute? Bwinshi. Kimwe kirabo kizajya gute? Kizarana. Kore byiza rero hakiri amanywa sinasore n'umayubise. Yose navuze n'umayubise. Icya kabiri nyine amanywa n'ijoro ryo gusobanura. Icya gatatu ni imirimo dukwiriye gukora. Imirimo dukwiriye gukora ni iyi. Kwa Yesu yavuze ngo ukwiriye gukora imirimo y'abagumye hakiri ku manywa. Bigaragaza yuko umurimo wa mbere ari ukwizera Yesu. Yohana 6:29. Tujye dusome yihuse ndenda gusoza. Yohana 6:29. Soma. Soma umukobwa. Soma ntacyo kuri mukobwa. Yohana 6:29. Arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu ni uko mwizera uwo yatumye.
urakoze Imana igumugisha. Umurimo w'Imana ngo nguyu nuko mwizera we yagize gute we yatumye. Ubushize ndahangaha nasobanuye itandukaniro hagati yo kwizera n'ibyiringiro. Mwabibagiwe? Nzi ko nabikoze ahangaha muri baho bya karere. Sikwemeza? Kwizera n'ibyiringiro ni ibintu byuzuzanya, ariko iyo ufite kwizera ntugire ibyiringiro, ukwizera kwawe guteza ibibazo. Nasobanuye ukuntu byuzuzanya. Kwizera, Yesu yavuze ngo umurimo w'Imana ngo nguyu, ngo nuko mwizera wagize gute we yatumye. Ntiyavuze ngo Yesu akavuze ngo nuko mugira gute munyizere. Iyo umuntu afite kwizera, ubukristo bwe buva mu by'ukuri ni mu kirere. Kuko akantu kose gakomye aravuga ati ndapfuye, akantu kose gakomye ati karabaye, akantu kose ndumva ni umuntu nyine uri parapara udafite umusimamo udatuje. Ko kwizera mu kumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi ko tumenyesha yuko ibyanditswe byera ibyo bitubwira byose ari iki ari ukuri. Udafite kwizera rero umuntu ashaka kunezeza Imana nako biri. Udafite kwizera uretse no kunezeza Imana nawe nta kintu ajya gute yakimana. Yesu aravuga ngo nyamuneka ishingiro rya byose nimugire kujya gute mugire kwizera. Nimwizere we yatumye, nimwizere ko watumye yabazaniye ubugingo. Muzabona ubugingo binyuze mu kwemera, mu kwakira, mu kwizera uhagize gute we yatumye. Ngo ni mu nyemere. Amen. Hamwe n'urupfu rwe no kuzuka kwe, kubyemera, kubyizera, ni nako twabariwe ibyaha, ko twacunguwe kandi ko tuzahabwa ubugingo buhoraho. Amen. Umurimo wa mbere rero nawumvise niki? Umurimo wa mbere ni ukwizera Yesu. Ukizera ko wabariwe ibyaha kandi ukizera ko wahawe cyangwa se uzanahabwa ubugingo buhoraho. Amen. Ariko ubugingo buhoraho twabuhawe tukizera Yesu. Twumure bisande nyuma nahawe ubugingo buhoraho. Nahawe ubugingo buhoraho. Bamwe basa ubugingo buhoraho bazabuhabwa ngo Yesu aje. Ubugingo buhoraho ukizera Yesu umukate urufite. Amen. Ukizera Yesu ukabarirwa ibyaha, ugatsindishirizwa, ugacungurwa, ni ibintu bindi bundi biba bimurikije. Ubwo ufite iki? Ubugingo. Amen. Nta wemerewe gushidikanyaho ufite ubugingo. Binyuze mu ki? Mu kubyizera. Uwo ni umurimo wa mbere. Umurimo wa kabiri rero ni twebwe. Abaroma cya mbere 12 wa mbere n'uwa kabiri, Bibiliya ivuga ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima bishimwa byera, nibwo kwiyukura kuza gute mutange ibivuga mwitange, muhinduke rwose mugize imitima mishya. Umurimo w'Imana wa kabiri rero ni ukugira gute? Ni ukwitanga, ariko binyuze mu guhinduka, mu kwihana. Amen. N'umurimo wa kabiri ni ugutanga imibiri yacu ikaba ibitambo bizima bishimwa byera. Mu yindi mvugo yoroheje ni uguhinduka rwose tukagira imitima mishya, tukaba Kristo bihanye, bahindutse, batangirwa ubuhamya n'abo tubana bo gukora kuturanye twahindutse. Uwo ni umurimo w'Imana wa kabiri. Umurimo w'Imana rero wa gatatu cyangwa se uwa gatatu ni imirimo y'amaboko. Imirimo y'iki? Muramurikiye? Imirimo? Dusome no Bibiliya yasoma Yesaya 3:10. Unasome Abefeso 2:10. Unasome Yesaya 3:10. Abefeso 2:10. Undi wa gatatu Abakorinto ba kabiri 5 umurongo wa 10. Nimero umurongo wa 10 hose kwera. Bogeze muri Yesaya 3:10. Muvuge ko abakiranutsi bazavuga neza, kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo.
ntabwo yemewe gusumukira ntabwo nyabuka gusa ngo wicaye ntabwo yemewe ariko nta kibazo byumvikanye muvuge ko abakiranutsi bazajya gute bazagubwa neza gute se kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo bivuze ngo abakiranutsi bategetswe kugira gute gukora kugira gute umukiranutsi umukozi w'Imana umukristo urokore n'ibindi akitujya gute gukoresha amaboko Imana igahungisha imirimo yagize gute yakoze yo kwicarana ngo nzasenga ubundi ngegera mu cyumba ngegere mu butayu ngegere hehe no muri za Kanyarira no muri za Kizabunwa no muri za Ndabirangije no muri za amazina y'ubutayu butandukanye ni ugusengera Imana kuvaneho uvuga gukizuruka ni gutekereza udakora uri mu buyobe bikumvikana nabivuze hari ikibirizi itariki muzandikisha ukwezi kwa 12 uri mu buyobe koresha amaboko yose kuko abanyeshuri banyuze uboneye tuba kubabona ngo babwiriza neza amen bize mu ishuri bitabona shi kwihangira imirimo bababwiriza no tubati bahere kutuntu urabaza umwana wese uboneye ezasha ubashaka gukora ka business ubwo se wahera ko mukana ntanga miliyoni 5 umuntu nacyo ari hubijana sasa ka business nakora kafasha gutera imbere cyangwa nubwo nabona n'ebyiri nako wose uretse kubisekera wose wafasha gukora amen noneho nimukoresha amaboko binyuze mu bitandukanye n'abakoresha amaboko na computer amaboko Imana izahungisha inyuma yizo gute mwakoze umushaka kuboneka imyaka ye noneho muze mukore n'itorero mukore mu Imana musengero amen cyatime kiboneke ikoreshe kugwe dufashe n'abakene bari mu rusengero binyuze mu ki mu bushobozi mu mafaranga mu myaka mwazanye bitewe n'uko mwagize gute mwakoze abigisha ko bazasenga gusa n'ibyo byose abo ni abayobozi umuntu umwe yaje gushima ngo haleluya batamere haleluya tinashimana ko urusengero rwose rwuzuye batamere abatanze bijyanye n'Imana Yesu haleluya batamere atari ko jewe uriya narabarebaga muri no gutanga amafaranga tigomba murambabaje jewe nari simbaraga mu gusenga umuyobozi aho utaraza ashitana amushikuza mikoro mujye mugira ifuhe mwamagana ibyuka bibi ubu yatangiye rwose none akamutanga nkumva bagiye impuhwe nkumva murambabaje ngo ngewe nayo nibere gusenga ugomba gusenga unagize gute unakora amen Efeso 2:10 Efeso 2:10 mukajya usubiza ibisa Efeso 2:10 kuko turi abo yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Urakoze cyane amen turi abo yaremye turemeye iki imirimo myiza hari imirimo mvuze mu kanya y'amaboko ariko n'imbuto twera nazo nyine ni ngombwa kandi imbuto wakwera se atarimo gutanga kugira ngo bise yose niba gutanga n'umuntu gutanga gusabye musego ariko tumenya n'abantu benshi bafite ibibazo kandi baduhanze amaso n'itorero n'itorero mwiyubwege itorero ntabwo itorero mwebwe bakeneye ko tubatwara turabaremye rero turemeye imirimo myiza iyo dukora mu rusengero itandukanye kuvuga ubutumwa gucuranga kuririmba gusenga n'ibindi ariko n'indi imirimo myinshi amen dukora twaremewe gukora imirimo rero ntabwo dukizwa ntitwakira agakiza ko twakoze imirimo myiza ahubwo dukora imirimo myiza ko twakiriye Yesu amen singiye kuzana ku makimbirane kuri konfuri zabaye hagati ya Martin Luther n'urwandiko rwa Yakobo aho yavuze ngo kwizera kutagira imirimo kuba upfuye no mu byatumye reforme iba bwa Martin Luther nuko bakoreshaga iryo jambo nabi bakajya babwira abantu bati kugira ngo rero ubabarire ibyaha nuko ajya gute
urasana faranga iyo utari indurugezi muri Gatolika kera byarikuze abaye Gatolika murabese kwita indurugezi ubu ngubu indurugezi n'imbabazi baguha ariko bagaca n'ikiro n'akantu ubu ngubu baca akantu gato kera bavuga bati rero kubisha umuntu kugira ngo dusengere umuntu wawe wapfuye akaba yaragiye muri gihono turamusengera ajye muri purgatori tumusengera ajye muri paradiso umuntu wawe gukorera yarishe umuntu kugira ngo tumusengere ave muri gihono uratambiriwe amateka maremare kuri kugira ariko byarabaye mugeze ngo habaye reforme abavuga protestant bish byafise gusoza byari biteko imbabazi ubundi ko bari ibyaha n'ubuntu kandi umuntu yapfuye batangira byera byaraye ariko bazigisha ngo musengero hose ziri muri gihono musengero ziye mu purgatori abavuze ibyaha byinshi turabasengera bajye muri purgatori tubasengera bajye hehe muri paradiso ariko bibiliya ntabwo bibiliya purgatori cyangwa ni gihono cyangwa ni paradiso ariko bashaka bakaintermediate ka purgatori reka no kubitinamo niye kugira gusa ko turabaremye ituremeye imirimo myiza kuri Kristo kugira ngo tugenderemo murongo wa nyuma Makumyabiri na kabiri cya gatanu murongo wa 10 avuga Makumyabiri na kabiri cya gatanu murongo wa 10 ntusoreshe tubase amanywa yacu tuyihagazemo dute kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'Imana y'imanza kugira ngo umuntu wese ahabwe ibyo yakoze akiri mu mubiri ari byiza cyane kugira ngo umuntu wese ahabwe ibihembo bikwiriye ibyo yakoze kiri he ari byiza cyangwa ndakugira inama ngo ugwize imirimo myiza kuko imirimo y'abeza ajya gute isapimwa izajya gute ngo nipimwa izaba imeze mu yawe hari n'ibindi babo jya wuzura umwuka ugiye gute wiza urukundo kandi nta mirimo ntaki nudasubiza nta mirimo nta urukundo turudemonta urukundo ruragaragara mu mirimo abo asaba ukuntu umuntu nta biba bwiza umugore abafiyanse barabizi abari muri fiyanse yagize wavuga ngo ukuntu umukobwa nubwo waba nta bintu by'amategeko nta akamesaje umwandikira utishe wirute waramutse ni amahoro se wese wariye twe twakundanaga kera dukoresha izari ubu ngubu ni mesaje bite nta bibona ni mu yindi mvugo urukundo rugaragarira mu kimwe no kwizera kugaragara mu mirimo n'urukundo byanze bikunze aho buri imirimo myinshi ya gute irahora amen haleluya nasoje rwose ngo amanywa yawe uyahagazemo gute ku munsi umwe buzira none amanywa yawe yahagazemo gute yakoreshe neza byaje umusaruro amanywa yawe amen ngaho tukwiye amagambo yigishije mu gitondo kugira ngo kwegera Imana kubana n'Imana kwikomeza ku Mana kubana n'Imana nibyo byiza kuri iki nawe nuko kuba n'amagambo aryoshye muzi kuza kongera nasoma muri Zaburi 23:8 kwegera Imana nibyo byiza turushaho kwegera Imana muri iyi minsi izatugirira neza amen ibyo rero ndabibasabiye kandi nanjye numva mugisaba nanjye ndikugira kubaho mu izina rya Yesu Mana nziza Mana nzima turagushimiye cyane tugushimiye ko tubesheje tugushimiye ko uduha imbaraga kugira ubwije turi muri uyu murimo tugushimira ko waduhaye agakiza kugira ngo tukagenderemo kugira ngo dukore imirimo unezerwe abantu baguhindukirire binyuze mu mirimo n'umuto twese abone yuko ugira neza abone yuko akunda binyuze mu bintu byiza twakoreye natwe ko twakwakiriye twakwakiriye uyu munsi duhaye amanywa turi mu kazi ariko umunsi umwe gusira udushoboze no gukoresha neza amanywa uduhaye
umunsi umwe tuzasaza cyangwa se umunsi umwe tuzapfa, kuki duhera n'umwe tugakoresha neza turushaho kubyegereza. Urakoze ko byumvise byose bisabye bizeye izina ry'Umwami Yesu Kristo. Amen. Mwana w'umugisha.